jewe kera ndafungutse Yesu ahimbazwe nawe wafungutse cyangwa Kenneth banze dufungure mwafungutse ngahumbira umwegeranye ngo niba hari icyo utarasubizwa ongera utakira Imana gusa ureke gutakira famiye cyangwa cyangwa umusayidizi cyangwa undi wari wese utakira Imana yo nyine nishoboye zose mubwire ko ari Yesu wenyine ushoboye Yesu ashoboye Yesu arashoboye reka tuzamure ibiganza turebe gira muririmbe indirimbo imwe gusa sebe nigira nakira abandi dusirimbe dukurikize izindi gahunda reka tuzamure ibiganza turebe nagutakiye mbabaye aho uranyumva ugira gute nagutakiye
subairo no kunesha nabyo ni alpha na omega niwe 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 hare ukomera ukomera ni baraga ni bya yesu ukomera ni baraga subairo no kunesha alpha na omega abaririmbyi mugarure microphone imana ibaha umugisha indirimbo imwe y'ikiserengwa ndatabagirire neza bwana sifiwe tuzamura amaboko dutere haleluya tuzamura amaboko haleluya haleluya amen igiteye ubwoba cyane ijoro tikizantera ubwoba amen igiteye ubwoba cyane ijoro tikizantera ubwoba tikizantera yaramfasha mpindura ibirimo ibyumuriro yaramfasha mpindura yego ubu je wandatwika ndasenya kubwiza na rw'Uwiteka bana sifiwe haleluya bana sifiwe amen amen yesaya mbwiye Ezekiyeli aramubwira ngo ntukuge umutima n'umwami washuye ntukuge umutima aramubwira ngo mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri areka mu ruhande rwase aravuga ngo turi kumwe n'Imana ishobora byose kandi mbuje kuturwanira intambara niyo mpamvu iki gitoye ubwoba cyane njoro kitazagira icyo kigutwara
kuko mu ruhande rwawe sifa kwa Mungu hamunze mu intara y'umugo ninde wabasha kwizera yura wabagabo ninde wabasha noneho rero imana ibaheze umugisha amen ejinda curanga sifa kwa Mungu abandi mureke gushira mu ibindi birungo buri imboga iyo bashize mu birungo byinshi ziza zimera kanesha muzorebe iyo umugore yagiye agakurungira akazana amatomate menshi akazana amasosotomate menshi agashyiramo ibintu nziza zimera neza ariko iyo mukecuru yafataga imboga agakoza akayiko mu mavuta yarangiza agakubita mu mboga gutyo izo mboga zagaza zimera neza cyane mureke ejinda akora ku kidaha tuzi n'umwanya muremure tuzi n'irahe data mu ijoro hagwa icyubahiro reka duheze kimaza turirimbishe mubarikiwe mugubwe neza amen Churanga, churanga. Hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Yeah. Shimga yewe goni. Shimga na we wa basisa. Shimga na we wa.
Ngaho papa.